Nkubwire, ndamwica. Aratuma nanavunika. Ya, none Aho noneho ntabwo Niba- ugiye hafi aho. Ni imvaburayi, ni Banza imvaburayi. ari Dubayi, kuva hasi kugera ku mutwe. Akishira amaraso y'isi. Wemeye se nyine? Chéri, sawa. Noneho ufite umuzigo. Nikozeho Iyi rega. telefone se ni iyawe? Yewe, waba ni iyanjye. Mwana we, urashobora. Ariko none wambaye neza. Noneho urakeye rwose. Ubwo nemeye ko nambaye neza, ejo bundi nzakuremera ngo usohokane muri Chéri, Serena. urabyemeye? Yego chéri. Nzakujyana ku mazi no muri Shangazi. Aho ngaho ahantu hose ukuntu n'ukuntu n'iki n'iki. Baye mbashimiye rwose, ni ukuri. Wowe se ejo bundi? Ni ejo bundi. Noneho nemeye rwose. Ibaze ejo bundi se. Noneho chéri wanjye ari ibyawe. Twavuganye amasaha 2, none dore bari kurengaho isaha yose. Amasaha 2, amasaha 2 se ni Ahubwo buretse mbaze nkubwire, nyuze iwanyu dore abaturage bose bahuruye mu rugo, barambwiye ngo ninkubona nkubwira You ko can be prosecuted for that. nyayeho wasize utabyanije. Oh, I love her that. I love her. shit. Oh my days, irú ọmọ mo wá rèé torí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jìyà lọ, you will move out. You will move out of this house. You will move out of this house. Natiriye agafone naguhamagara, ndikuguhamagara ukankupa, naguhamagara nkumva ntiri gucamo. None wageze umpamagara ryari? Oya, wijya ukabya nk'ibyanyu duserere se. Mwana wawe, inkweto z'imbere y'umugore, mwana. Kandi telefone chéri wanjye ayikuye hanze. Ayikuye, namutije amasaha 2, none ayimaranye amasaha 3. Ntabyo kumutiza. Wapi wanyu? Chéri, ntabwo uyikuye hanze. Shyira ahangaha ni Niyo telefone nyikuye hanze. Dore ibipapa byawe wansigiye, dore ngo bisimbizanye se, simbiza. Akushiri kubona ngo tutari icyaha. Mwana, umpe inkweto zanjye nigendere. Kubona atari icyaha, reba ukuntu mbamagaza none umwe arakunkotoza ngo nibye. Iyi myenda ni iyawe? Umva nkubwire, ahubwo nyoko arakwiye, gira vuba vuba, dore ngo na ya hene wibye ejo bundi ba nyirayo baje kuyireba, boro yabaye ingaru. Genda usubize iby'abandi. Erega Sinabanje none kunsebya, wanze kunsebya. none no munsi ufite ibibazo by'ingurube yinjiye mu musigiti. Uragira ngo nteranye n'umugore Chéri. basi? Iyi myenda si iyawe? Ihene se wayibye? Ibyene ntabwo mbizi. Barakwica. Buretse mbanze nkubwire ngo n'urutara rwawe, rwa rutara bararaga ngo hahandi bari barakubakiye ikiraro hafi y'ikiraro cy'ingurube, rwa rutara bararagaho kubera kurara unyara ku buriri, ibiti byaboze, rwaguye. Ngo ugire vuba ujye kugira ute, ujye kubaka urutara. Ahubwo gira vuba mpereze nigendere. Nawe uri kunsebya. Rwose. Nanjye njiri kugusebya ngo nunguke iki? Imyenda yayimutije se wowe ryari? Iyi myenda yimije ryari? Singibi ibipapa byansigiye. Nari ntangaye ibyangwe chéri yaje ariho ko yaba ariye Ni rwose. iki yigirira? Ni iki yigirira? Ntabwo burya nari ntangaye igihe cyose wajyaga uza wacakaye, nari nibajije ahantu uvuye. Shyira ahangaha mwana nigendere, ntubizi? Nta kundi. Hagira vuba vuba, mpereze, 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 mpereze. Nta Dore kundi. ibipapa byawe, Nta mpereze. kundi, reka nguhereze. Bantu, kuki mukunda kuruhanya? Reka nguhereze mpereze Wowe ibipapa wabona byanjye. wakigurira inkweto nk'izi ngizi? Nubwo nteranyije na chéri, nta kundi. Gira vuba vuba se, kuramo umufundi. Ibyawe byose n'ubundi ubundi wansebije. Nta kugira wowe ubundi ngo harya ngo rikava amahanga, ahubwo rikava amahano, kuko kuva na bose ndabona umuntu ungana nawe nyara ku buriri. Uri bundi nyine kubyo unsebye. Uri busha, komeza uterete. Chéri rwose, ubu se turacyasohokera? Yaransize. Abamahanga bayikava nta kundi nyine. Oh no! Ariko chéri nawe. Ariko mwami, none se ko mumeze neza? Nitwa bande se? Njye nitwa Kavamahanga. Ubu ni ukuva imahanga, umuntu yikoreye amaboko nyine, yurata amaboko. Erega n'umutwe munini uba wabiteye. Ni munini rero, kugira umuntu agenda afashe nk'umutwe utandushye kuwutwara ko bitakunda. None se harya ni Rebeka? Ntabwo. Wampa nimero yawe? Ndazakubaza iki n'iki. Utazi ryari? Twongera guhura. Ko bigoye se? Biragoye. Eh, Ntabwo bigoye. Biragoye rero, ariko wabikora. Iranakanda rero. Undi ni.